iyo mirimo yindi buyiboreye ugenda utegure ibyo biryo by'abashyitsi bari buze kurya, ibindi urabikora nyuma nta kibazo. Sawa boss, reka nze ngende ngire vuba. Igamo Imana iravuze ko n'ukuri yaributse ibintu by'umubabaro wa Yesu. Iki niko kiraza bene data. Hari abashyitsi bari buze kunsura kandi dore harabura iminota mike cyane mu kanya gato baraba bahageze. Iyo utegura ameza neza, uteke n'ibyo kurya, bagire vuba bazi gutahana. Abakozi b'Imana bari buze kunsura mu kanya. Yego boss, nabyumvise, reka nze ngende ntunganye vuba vuba. Nanjye mfite imirimo myinshi, reka nze ngire vuba kandi ugire vuba, uteke igitoki giteke neza biri fresh. Cyane rwose n'ukuri pe. Iyo mirimo yindi buyiboreye ugenda utegure ibyo biryo by'abashyitsi bari buze kurya, ibindi urabikora nyuma nta kibazo. Sawa boss, reka nze ngende ngire vuba. Igihe twakumagiye ubu tuvuge ko batari kutwumva, bose basi banatetse. Ugize ngwi Ariko ziko ari byo mwana, koko twaje kubasura ngo tubasure Imana. Unashojo uwabizana hano mu kabati bikaba byibereyemo nabi. Nta kibazo bizane. Bishyiraho nta kibazo. Ugenda gukora ya mirimo. Yego boss, ngiriye neza kabisa. Muri abakozi b'Imana. Muraho neza, Muraho neza. Yesu nahimba. Ahubwo se nibazaga kuki utaherukaga gusenga byagenze bite? N'akazi kenshi aba yakora. Aya rwose garuka Yesu aragushaka. Reka dusome umukozi w'Imana Diyakoni adusomere ijambo ry'Imana muri Yohana 3:16. Bene data, nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimuka ahubwo ahabwe ubugingo buhora. Haleluya. Amen. Sema haleluya. Amen. Murakoze. Reka subiza ijambo umukuru w'itorero adusangize ibyo Imana yatugaburiye. Umukozi w'Imana Diyakoni arakoze gusoma ijambo ry'Imana. Numva nta kibazo, amasaha yakuze. Umuvandimwe wacu yatwakiriye kuduha karibu, twamubwirije. Noneho rero ubu dukoze tugataha. Murakoze kuza kunsura rwose, muranambwirije rwose ndafashwa, kandi Imana igumye bagirire neza. Ntabwo mwataha rwose natabasangije ku byo Imana yaba yaduteguriye, tugafata ku mafunguro. Ugize ngwi Rwose tugataha twumva twishimye. No. Amen, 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 amen. Kadogo, Ame boss. wowe wakira abashyitsi. Uryoherwe boss. Abakozi b'Imana rwose murakoze kuza kunsura. No. Imana, ndumva twaha umwanya umukozi w'Imana wacu tugasengera bino bibyunde, tukarya tugataha nta kibazo. Umuvandimwe wacu arakoze, muhagurutse duciye bugufi mu mitima yacu dusenge.
bari dufunze. Uwiteka Mana Nyagasani, turagushimiye turaguhimbaje ko wabanye natwe. Mana rero twagushimiye umukozi wawe, Mana twagushimiye ijambo ryawe. Ndi gusengera ibiryo ni ngombwa gusenga amasengesho angana kuri Mana rero yumvise ijambo ryawe, Mana kandi turakomeza kukwinginga ngo uno muntu ukomeze umufashe mu byo akora byose, ukomeze umwongerere umugisha Mana, gusa abajyaho n'ibyaha bakishyura bagenderera abakozi b'Imana nk'abo. Mana rero ajya abona n'ibyaha bakene ndetse n'abarwayi mu izina rya Yesu Kristo. Mana urakoze. Nukwiriye nibutse ibintu by'umwana wa Yesu, iki niko kiraza bene data. Amen. Mama mazi yuko Kadogo, Salamu boss. zanira umukozi w'Imana amazi amwe. Yesu we. Umupasiteri na boss. Ibiryo byari biriho hano bigiye he? Ugize ngo Ibiryo byari biriho hano aka kanya bigiye he? Kariya kagabo ko katinze gusenga, ndi gusengera ibiryo ni ngombwa gusenga amasengesho angana kuri ndumva nanisonze. Mana rero yumvise ijambo ryawe, Mana kandi turakomeza kukwinginga ngo uno muntu ukomeze umufashe mu byo akora byose, ukomeze umwongerere umugisha Mana, gusa abajyaho n'ibyaha bakishyura bagenderera abakozi b'Imana nkatwe. Mana rero ajya abona n'ibyaha bakene ndetse n'abarwayi mu izina rya Yesu Kristo. Mana urakoze. Mana twandikira ijambo ryawe kandi ntatiza ko yakijijwe. Kadogo, Salamu boss. wewe hano umbwire ibiryo ahantu bigiye aka kanya. Bayo, umbwire ahantu ibiryo bishyize. Aso nshatse kuvuga ko ari njye mbiri. None ibiryo bigiye he? Ndashaka unyereke ibiryo. Gira vuba kandi cyongera mwirukane. Haleluya. Genda bizi nere twejeho umwana arengana. Hari umuntu hano nabonye. Mureke mbere kunabyenza. Namubonye. Yishema. Agiye. Bareka mabwire. Isi biriye. Ibidayimoni nk'ibi biba bifite inda zingana gutya mu rugo iwaje. Biza byifashe ngo bize kunsengera. Sinzagera kubibona iwaje. Sinzagera kubibona. Wifashe ibi Bibiliya. Yesu we. Ndabyirukanye ntibizongere kugaruka.